Umupira w'amaguru cyangwa se ruhago ni kimwe mu bintu bikunzwe cyane muri iki gihe, si ibyo gusa kandi usanga abakunzi bawo bakunze kwibaza byinshi bitandukanye cyangwa se bakunze kwibaza byinshi ku makipe bafana cyangwa se ku makipe bakunda. Si ibyo gusa kandi usanga benshi bakomeza kugenda bajya impaka bagira bati rwose ikipe pfana niyo ifite abafana benshi. Uyu munsi muri video ngufi cyane naguteguye urutonde rw'amakipe 10 afite abafana benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Nyamuneka rwose nuza kumva twemeranya uze guca hasi muri comment unyandikiremwo ikipe wumva nyine ikwiye kuza ku mwanya wa mbere muri amakipe yose uko ari 10. Nk'ibisanzwe uze kunyemera dore ku mwanya wacu wa 10 tujya ku mwanya wacu wa mbere. Ku mwanya wa 10 mu makipe afite abafana benshi nagushyire ikipe yitwa Paris Saint-Germain. Iyi kipe ni ikipe yo mu gihugu cy'Ubufaransa, ifite abagera kuri miliyoni 66, ariko ubu ngubu twitegereje neza twasanga miliyoni 66 zaranarenze, kubera yuko duteranyije TikTok, tugateranya ama Instagram, tugateranya nyine platform zabo zose, rwose twasanga Paris Saint-Germain ifite abafana barenga miliyoni 66. Ku mwanya wacu wa 9 w'amakipe afite abafana benshi nagushyire ikipe yitwa Liverpool. Nyamuneka rwose Liverpool ni ikipe izwi cyane mu gihugu cy'Ubwongereza. Iyi kipe ifite abafana bagera kuri miliyoni 67 no kurengaho. Ikipe ya Liverpool none yishyize ku rutonde nyine rwacu rw'amakipe afite abafanizi benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Ku mwanya wacu wa 8 nagushyire ikipe yitwa Juventus. Ikipe ya Juventus ibarizwa mu gihugu cy'Ubutaliyani, ikaba ifite abafana bagera kuri miliyoni 69. Nyamuneka rwose aba ni abakunzi batari bake, abafanizi bashobora kugira cyangwa se bakaba banarengaho miliyoni 69. Ni abafana batari bake cyangwa se ni abakunzi batari bake. Tujye ku mwanya wacu wa 7 w'ikipe ifite abafana benshi kurenza izindi zose hano ku isi nagushyire ikipe yitwa Manchester City. Iyi kipe rwose ifite abafana benshi kurenza uko ubitekereza. Ikipe ya Manchester City ibarizwa mu gihugu cy'Ubwongereza, ifite abafanizi bagera kuri miliyoni 72, abafana bagera cyangwa se bashobora no kurenga miliyoni 72. Nyamuneka rwose Manchester City nayo ni imwe mu makipe akurikiranwa cyangwa se akunzwe n'abatari bake cyane hano ku isi cyangwa se no mu Rwanda muri rusange. Nanjye nkakubaza nise muri aya makipe yose urumva ari ihe kipe ikwiye kuza ku mwanya wa mbere mu makipe nyine afite abafanizi benshi kurenza ayandi yose hano ku isi? Ku mwanya wacu wa 6 nagushyira ikipe yitwa Arsenal. Iyi kipe rwose nta muntu utayikunda, nta muntu umwe utayishimira cyangwa se nta muntu umwe utatirwa ishema no gufana ikipe ya Arsenal. Ikipe ya Arsenal ubundi abenshi bakunze kuyita abarashi. Iyi kipe ituruka mu gihugu cy'Ubwongereza, ifite abafana bagera kuri miliyoni 76. Ese izi miliyoni urumva ari nkeya? Ikipe ya Arsenal nayo twashyize ku rutonde rwacu rw'amakipe akunzwe cyangwa se akurikiranwa n'abatari bake kurenza ayandi yose hano ku isi. Nakubwiye ngo ikurikiranwa n'abarenga miliyoni 76 ku mbuga nkoranyambaga zabo zose. Urumva ko rwose ino kipe ifite abafanizi benshi cyane cyangwa se ifite abakunzi batari bake. Reka ku mwanya wacu wa 5 w'amakipe afite abafana benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Ku mwanya wa 5 gushyira ikipe yitwa FC Bayern Munich. Iyi kipe ikurikiranwa n'abafana cyangwa se ifite abakunzi bagera kuri miliyoni 79. Gusa kandi iyi kipe ya FC Bayern Munich ikaba ibarizwa cyangwa se ikaba nyine ikomoka mu gihugu cy'Abadage cyangwa se ikaba ituruka mu Budage. Reka tujye ku mwanya wacu wa 4 w'ikipe cyangwa se w'amakipe afite abafanizi benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Ku mwanya wa 4 nagushyire ikipe yitwa Chelsea FC. Iyi kipe ibarizwa mu gihugu cy'Ubwongereza mu mujyi wa London. Iyi kipe rero ya Chelsea ikaba ikurikiranwa n'abasaga cyangwa se ikaba ifite abafana bagera kuri miliyoni 90. Nyamuneka rwose ni abakunzi cyangwa se ni abafana batari bake, ariko nabikubwiye ngo tugendeye ku mibare y'iki gihe cyangwa se twongeye tugatekereza neza twaza gusanga miliyoni 90 ubu ngubu zishobora kuba zirenga cyangwa se ugasanga nyine zaragiye hejuru ho gatoya cyane, kubera ko usanga hari ababakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa se kuri platform zabo. Rero rwose nyine Chelsea cyangwa se iyi kipe ya
Chelsea nayo twayishyize ku rutonde rwacu rw'amakipe akurikiranwa cyangwa se akunzwe n'abatari bake kurenza ayandi yose hano ku isi. Reka tuyo ku mwanya wacu wa gatatu w'ikipe ifite abafana benshi kurenza izindi zose hano ku isi, nagushyire ikipe yitwa Manchester United. Iyi kipe rwose abantu benshi barezi cyangwa se abantu benshi barayikunda. Iyi kipe ya Manchester ibarirwa mu gihugu cy'Ubwongereza, mu mujyi wa Manchester, ikaba ifite abafana bagera kuri miliyoni 137. Sinzi niba kano kono kumva neza cyane. Manchester United ifite abafanizi bagera kuri miliyoni 137, ikabibarizwa mu mujyi witwa Manchester, nyine ni mu gihugu cy'Ubwongereza. Rero rwose Manchester nayo twashyize ku rutonde rwacu rw'amakipe cyangwa se nyine rw'amakipe afite abafanizi benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Reka tuyo ku mwanya wacu wa kabiri w'amakipe afite abafana benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Ku mwanya wa kabiri nagushyire ikipe yitwa FC Barcelona. Iyi kipe rwose twayishyize ku mwanya wacu wa kabiri w'amakipe afite abafana benshi kurenza ayandi yose hano ku isi. Iyi kipe ya FC Barcelona iherereye mu gihugu cya Espagne, niyo nyine iza ku mwanya wa kabiri mu makipe afite abafana benshi, ikaba ikurikiranwa n'abasaga miliyoni 240. Kano kantu kumva neza cyane. FC Barcelona ikurikiranwa n'abagera cyangwa se n'abashobora kurenga miliyoni 240 kuri platform zabo, ndetse kandi rwose nyamuneka rwose iyi kipe igira abafanizi batari bake cyane. Mbona rwose no kwihanganisha abafanizi cyangwa se abafana b'ikipe ya Argentine, nanjye ndimo rwose. Argentine yaraye idutengushyire ko rwose nta kundi kuntu twabigenza. Ndabizi rero watangiye kwose ku mwanya wacu wa mbere twagushyiriye iyi kipe mu makipe afite abafana benshi kurenza izindi zose hano ku isi. Ku mwanya wa mbere nagushyiriye ikipe yitwa Real Madrid. Iyi kipe ubundi iza ku mwanya wa mbere, nta n'iyindi yayikurikira ku ruhande rwanjye cyangwa se ku giti cyanjye. Niba wumva tutemeranya uze guca hasi muri komenti wandikemo iyindi kipe imwe gusa wumva nyine ikwiye kuza ku mwanya wa mbere nyine mu makipe afite abafana benshi kurenza izindi zose. Iyi kipe yitwa Real Madrid ibarizwa mu gihugu cya Espagne. Ngo ndamye nashidikanya rwose uri kubyumva neza cyane. Rero iyi kipe ikurikiranwa cyangwa se ifite abafanizi bagera kuri miliyoni, bashobora no kurenga miliyoni 242. Igihe FC Barcelona yo ifite nyine abafana bagera kuri miliyoni nyine 240. Urumva yuko rwose ibarushaho miliyoni 2 zose. Nyamuneka nyine Real Madrid ni imwe mu makipe ifite abakunzi benshi kurenza izindi zose hano ku isi. Nanjye nkakubaza nese wo ku ruhande rwawe, urumva muri aya makipe yose ari ihe kipe washyira ku mwanya wa mbere mu makipe afite abafana benshi kurenza izindi zose hano ku isi? Ku mwanya wa mbere nk'uko nabikubwiye nagushyire ikipe yitwa Real Madrid, no ku mwanya wa kabiri nagushyire ikipe yitwa FC Barcelona, no ku mwanya wa gatatu nagushyire ikipe yitwa Manchester United, no ku mwanya wacu wa kane nagushyire ikipe yitwa Chelsea FC, ku mwanya wacu wa gatanu nagushyire ikipe yitwa FC Bayern Munich, no ku mwanya wacu wa gatandatu nagushyire ikipe yitwa Arsenal cyangwa se Arsenal. Ku mwanya wacu wa karindwi nagushyire ikipe yitwa Manchester City, no ku mwanya wacu wa munani nagushyire ikipe yitwa Juventus. Ku mwanya wacu wa 9 nagushyire ikipe yitwa Liverpool, no ku mwanya wacu wa 10 cyangwa se ku mwanya wa nyuma nagushyire ikipe yitwa Paris Saint-Germain. Wese ku ruhande rwawe urumva muri aya makipe yose ari yihe washyira ku mwanya wacu wa mbere? Njye rero kumva nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Iva, no tubicano yacu ikitwa Iva Talk Empire. Nta kindi tubereye ahangaha ni ugufashanya kungurana ibitekerezo ku bumenyi rusange cyangwa se ku byaduteza imbere. Imana ikunde kandi udore umugisha. Niba ukunda ibyo dukora, hasta la vista, ciao ciao.